gukorera ku mihigo abagore mu karere ka Nyaruguru bamaze kubigira umuco. Ibi nibyo bitumye uyu munsi bamaze gutera intambwe ishimishije muri byose. Iyi mihigo ya mutima w'urugo iri mu nkingi zose za guverinoma, arizo ubukungu, imibereho myiza ndetse n'imiyoborere myiza n'ubutabera. Iyi mihigo ahanini ikorwa bitagombeye ingingo y'imari, ahubwo yifashishijwe ubukangurambaga n'ubwitange kuri ba mutima w'urugo. Iyi mihigo isize abagore bishimira ibyagezweho n'intambwe bateye nk'uko ubuhamya bwabo bubigaragaza. Abibumbiye mu matsinda yo kuzigama no kugurizanya uyu munsi bavuga ko bibafasha kwizigamira bakiteza imbere. Narabushimira rero cyane, byarampeje imbere cyane. Byarampaye kubona mituweli z'abana babiri ufite. Sirampa n'agatungo k'ingurube ndagafite mu rugo. Ndumva ko yafashije nyine irimo iraheza imbere. Icyo nabwira abandi babyeyi ni uko batinyuka bakajya aho abandi bari. Kuko ugiye mu bandi uhungukira ubwenge, ukahungukira n'ubumenyi. Bigatuma uganira n'abandi bagenzi bawe bakagira inama bakugiriye ukiteza imbere. Abagore bibumbiye mu makoperative bahuza imbaraga. Uyu munsi bageze heza kubera ubufatanye binyuze mu makoperative. Kiru ndabanza kwishimira cya mbere na mbere. Byatumye ntinyuka aho abantu bari. Karinjira muri koperative Nyampinga, hari umugore batanavuga ngo muze ajye mu nama ku kagari cyangwa ku mudugudu ngombe nave muhira. Ibyo nabyo nkaba mbishima ko ari igikorwa cyagereje aho abandi bagenzi banjye bari. Ikindi nacyo ntabwo njya mbura amafaranga yo gutanga mituweli cyangwa kurihira umwana ku ishuri kugira ngo abone kurya, niyo ntayagira. Niyo ntaho ndiho nyakorera hano, nshobora kuza bakanguriza amafaranga agenda gutangira umwana ku ishuri akarya. Iki ibikorwa bimariye ni uko ubundi umugore witeje imbere mu buryo bwo kudahangayika ngo twari twashakanye ngo nagurire igitenge. Kuko tumaze kuganira kukuzuzanya ampa karibu n'uburenganzira bwo kuza muri iyi koperative kwirirwa nta rusaho nkatuma nimugoroba nta kibazo nta n'imbogamizi. Abakobwa bari baracikirije amashuri bafashijwe kuyasubiramo, maze abarangije mu myuga bahabwa ibikoresho bihangira imirimo. Uyu munsi barashima intambwe bateye kandi imihigo ni yose mu kugana ku nzira y'ubukire. Inkweto uri kubona kugira uyibone ntabwo nafata mu mativu ngo mbibone bimeze gutya. Binsaba kuyishushanya aka gace kaba kari ukwako, n'iyi tapi iri ukwayo, n'iyi ngomba kubikaza ndayishushanya nkayifata mu kantu nkifashisha mbona kugatura. Icyo nabwira abandi bakobwa, turashoboye, akazi kose kagufasha. Utavuze ngo biragoye ni iy'abagabo cyangwa se n'undi muntu runaka, byanze bikunze nawe ubishaka birakunda. Bigatuma ugwa hasi nkazireshyeshya neza nyine kugira ngo n'uzireba abone ko natwe dufite ubumenyi buhagije ku byo twiga. Binyuze mu miganda y'isuku n'isukura, abagore bagize uruhare mu gukurungira amazu no gusana ashaje. Uyu munsi abatujwe neza binyuze muri ibi bikorwa barashima aho batuye. Ndashima Paul Kagame kuko ari wungejeje kuri ibi bikorwa. Bwa mbere nubaka nyine iyi nzu nararoye mbona yuko ubushobozi hahindutse byiza, kuko ubu ndaryama nkisanzura, ndaryama inshuti irangenderera yaza nkamuherekeza. Kuko bikurungira n'umuco muri Nyaruguru, udashoboye kubona sima, udashoboye kubona amarangi, inzu ikurungiye ntushobora kuyitandukanya n'inzu ifite sima. Ibyo rero nibyo dushimira abaturage ndetse tunabasaba gukomeza gushyigikira amarerero abagore babigizemo uruhare rutaziguye. Ibi bituma abana bagira uburere bwiza bakiri bato. Abagore bafasha muri aya marerero bashyizeho ubudasa bw'udushya tubafasha mu kurera neza abana bashinzwe. Muri Tera Imbere Yacu Mwana twebwe dukoreramo ibikorwa byinshi. Buri mubyeyi wese turera abana 45 ubwo ariko ntago tukibafite hano mu irerero. Abo ni abo twacukije bagiye ku mashuri, ariko turacyabakurikirana kugira ngo ejo batazata amashuri cyangwa se bakajya no mu yindi mirimo yo hanze, kandi barahereye mu irerero ugasanga nta kintu dukoze. Ubwo bwizigame bwacu tuguramo ibikoresho, imyenda, inkweto, amakayi n'amakaramu, ndetse tugurira n'umwana itungo. Buri mwana wese ducukije mu irerero tumuha itungo. Umubyeyi we
akarikurikirana yamara kurikurikirana akareba igikorwa kuramo muraza kubyumva dufite nabatanga buhamya bibintu bagiye bakura muri tera imbere mwana mwirerero dufite nagashya ka kabiri kitwa ntangire kare tahura nibibazo ako gashya ka kabiri rero muraza gusangamo abana bafite umwaka n'igice batoya abo ngabo nabo ababyeyi babo twigisha uburyo bazinjira mu irerero ntago bari mu irerero ahubwo baje kwiga ariko tubana umunsi ku wundi kugira ngo noneho nibagira imyaka ibiri nituzajye gushakisha abana hirya tuzinjiza mu irerero ako gashya niko kameze kitwa ntangire kare ntahura n'ibibazo ako gashya katera imbere mwana rero ni ijisho ridahuga rirebera umwana kuva atangiye mu irerero kugeza arangije kaminuza kaminuza rero mwana kwibaza tese ubwo umuntu w'umugabo wagiye muri kaminuza abakiri mu irerero ibyo bintu mwabyibaza ntabwo abakiri mu irerero ariko hari ukuntu yagera muri kaminuza akaba akeneye ibikoresho twebwe muri hotel imbere mwana turizigama abagore biteje imbere mu buhinzi n'ubworozi bwa kinyamwuga uyu munsi bashinze n'inganda babikesha kwishyira hamwe baraduhinga imbuto zose duhinga ibirayi ubwishi duhinga n'ibigori ndetse tukabikuramo kawunga murabona ko hari n'ibitoki kuko abagore bacu n'abahinzi n'umugore rero guhinga igitoki kigakura ntabwo yabihetsweho ngo rero tukaba tuvuze n'uruganda rusya kawunga hanyuma tukaba dufite ibinyomoro byera hano ku rweru muri turiya tugari twegereye Nyungwe abagore bashyize imbere umuco wo kwigira cyane ko babonye ko byose babishoboye rero icyo dusaba abaturage ni ugukomeza kwita kuri uwo muco wo kwigira ndetse n'aho wari uvuze ko turi muri gahunda yo gushishikariza abaturage kugira uruhare mu bibakorerwa cyangwa se gufashwa ariko bakifasha kurushaho icyo ni ikintu bazi n'ubundi muri gahunda ya graduation ni ukugira ngo umuturage ave ku cyiciro yari ariho agere ku kindi ba mutima w'urugo mu karere ka Nyaruguru biyemeje kugira uruhare mu bibakorerwa bagatinyuka bakegerana bagahuza imbaraga bakiteza imbere twagiye dukora ubukangurambaga bunyuranye butuma abagore babana n'abagabo babo batarasezeranye barashoboye gusezerana ndetse cyane cyane tukaganira n'inkumi zacu abenda kurushinga kugira ngo tubabwire ibyiza byo gushyingirwa mbere y'uko barushinga mu by'ukuri twakoze ibikorwa byinshi twagiye dukora uretse imirimo y'amasuku irimo gusukura inzu kuzikurungira kubaka ubwiherero ndetse no gusakara ingarane aho zitari ziri kongera gukora ibikorwa by'isuku bijyananye n'udutara two gushyira amasahane mu by'ukuri kwimakaza isuku aho dutuye no ku mibiri yacu no ku bana bacu hanyuma kandi no mu bindi bikorwa twagiye dukora byinshi uko bigaragara nk'ibifite impinduka twari dukeneye kandi yuko ubuyobozi budufasha twe turashima ubuyobozi bw'akarere kacu ka Nyaruguru imirenge n'utugari ndetse n'imidugudu ntabwo badutererana ubu noneho imihigo yabaye joint turayifatanya aho dukeneye abaturage turababona aho dukeneye imbaraga turazibona gusa ntituragera aho tugomba kugera niyo twabigezeho muri uwo mudugudu ntangarugero umwe twatoye mu murenge ariko ntituragera aho ku mugore wese tumureba ngo tubone ageze ku iterambere niyo ntego rero turasaba ngo buri wese ajyemo tujyanemo kuko twese hamwe dufatanije turashoboye imihigo irakomeje kandi irashoboka intambwe itewe irashimishije kandi abagore mu karere ka Nyaruguru bahize kutazatesha agaciro uwakabasubije indashyirwa za Nyaruguru igicumbi cy'impinduka nziza